ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye gutangirana aya makuru tugakomezanya mpaka kugeza tuyarangije Imana igikomeza bampera umugisha kubera yuko mufata amayinite yanyu mukicara hamwe mukanteza amatwi yanyu kugira ngo tubashe kujyana muri ano makuru atari hivumbi ni byiza cyane ngaho sharinga vuba vuba ayo makuru ku nshuti yawe itaramenya Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi noneho tubasha kujyana nabo mu makuru atari hivumbi ngiye kubagezaho kano kanya twihute cyane tujye mu makuru atari hivumbi noneho turebe n'iki kiri kuvugwa no Burusiya ndetse kubitero bamaze iminsi bagaba bavuyeho no bavuyeyo noneho basobanura ibitero bamaze iminsi bakora cyane mu mugi wa Venetia na kwarawiberetse mu minsi yashize umugi watawe amabombe menshi ndetse yararemereye cyane kugeza ubwo noneho uyu munsi basohoye itangazo bagenda bavuga impamvu cyane cyane uriya mugi wibasiwe bakabunagamo amabombe niba utawiyoboka ni umugi umwe wanazwe amabombe wari urimo amamodoka menshi cyane ahantu harimo ahantu hitwa Kapaka hari hakubiswa amabombe menshi noneho rero nibwo bavuze icyatumye barasa ndetse banakubita ariya amabombe bavuze bagize bati by'ukuri twategereje ko Ukraine igira ibyitangaza ikavugisha ukuri mu ibyari biri ibyaberaga muri uriya mugi ariko kandi nyuma yaho tuboneye ko hashize iminsi ibiri nta kintu barimo kuvuga turavuga duti reka noneho twe dusohora amakuru y'ukuri twari dufite batazajya bagira ngo ahari dupfa kugenda tubomborekana turasaho tubonye hariho hose nta kintu tuba twahazi cyangwa twahaketse bati mu by'ukuri ikintu cyatumye turasa hariya twakoresheje ubwato bwari buri mu nyanja ya Black Sea ibi byo byo narabibabwiye noneho turekura amamizayiro menshi agwa ku nyubako zimwe zari ziraho ngaho muri Venetia ndetse n'ibyago bindi nuko ari amabombe amwe yanaguye no ku modoka zimwe zari ziri hafi n'izo nyubako ariko izi nyubako mu by'ukuri impamvu nyamukuri yatumye tukubita aya mabombe tutanahagarika nta yandi nuko hari harimo inama z'abakuru z'ingabo z'abanya-Ukraine bari bafite abandi bari baturutse mu bihugu bitandukanye muri Poland ndetse hari n'abandi bari bavuye muri Czech Republic ndetse na Romania hari abagabo bakuru b'ingabo bari bafitemo umuhuro w'inama ukomeye baranze kuwushira muri Kiev bakeka yuko uko byagenda kose muri Kiev batizeye umutekano ubu niba wibuka nakubwiye ko uyu mugi wari umugi wari utekanye cyane udasanzwe ubamo n'abapolisi ndetse ukaba wiberagamo gusa ubamo abapolisi gusa nta basirikare nta ngabo cyane zarangwaga muri uyu mugi ndetse nyuma yaho bamariye kuvuga yuko ari wo mugi babona utekanye niyo mpamvu bahisemo kujya gukorera inama muri ibyo bice mu majyepfo ya Ukraine ndetse uri muri Kiev nanone usigara uwo mugi uri mu majyepfo yaho ngaho nyuma yaho rero ibyo bimaze kuba nibwo rero Uburusiya bwatangazaga ko hari harimo abasirikare bakuru ndetse bari barimo gupanga uburyo bagomba gushaka ibihugu nka bibiri bizajya byakira imbunda zizajya ziza muri Ukraine atari ko twebwe ubutasi bwacu amakuru bwari bwamaze kuyaduha tuyazi ndetse n'inyubako tuzizi niba barababwiye ko hapfuye abantu umubare bakababwira umubare w'abantu benshi bapfuye ntugire ngo harimo abantu batari bari muri iyo nama bapfiriyemo abantu bapfiriye muri iyo nama n'abari bari muri izo nzu izo ngizo twakubise mbega twari dufitiye target ati rero niba barababwiye ukundi cyangwa se bumva ko turi kubeshya baze kuza abanyomoza aya makuru noneho twebwe tuzanabaha n'amazina rya Barusiya bahitishije bagerageza kuvuga ku bwicanyi cyangwa se bombe zaguye hariya mu mugi wa Venetia ndabizi neza ko nabibabwiye bihagije kandi ndabizi ko nabyibuka nta nubwo Abarusiya bagize icyo batangaza kuri iki gitero habe na gato ahubwo uyu munsi nibwo bavuyeyo baraza barabivuga byose barabirambura baravuga bati
ntabwo ntabwo twigeze tugaba igitero cyangwa kurekura amamisayiro tudafite amakuru. Amakuru twari tuyafite cyane cyane ko n'abantu bari barimo aho ngaho bari barimo kugambana bagambana kuba bari buze kugaba ibitero ku ngabo z'Abarusiya ndetse n'ibindi bice bimwe na bimwe bikontororwa n'ingabo zacu, kubera ko iyo ni imigambi yose yakorerwaga hariya muri uriya mugi. Byose nyuma y'aho tubimenyeye ntabwo twagombaga kuzuyaza tutarabadihagura tubavuye iruhande. Twagombaga kubadihagura kandi nta n'uwavuyemo, bose bari bari muri iyo nzu, bose twarabadihaguye, bose bapfira muri iyo nzu twakubise. Yego, hari imodoka nyinshi zagiye zifatwaho n'ibibombe n'ibimizayiro, ariko kandi icyo twari twagendereye ni n'ukwica iriya nama ndetse n'abari bayirimo, nabo bakaba barahakomerekeye. Biragoye kuba twamenye umubare nyawo w'abantu bari bahakoreye inama, ariko inzu bari barimo ni iyo ngiyo yibasiwe cyane, ndetse mwarabibonye ko yose yagiye hasi. Twarayikubise, nta bintu byo kuzuyaza ngo niki. Byose twabitewe n'uburyo aba bantu bapanga imipango, noneho bakaza no kuyipangira muri Ukraine, kandi bakabaye banayipangira hanze ya Ukraine. Noneho natwe turavuga duhita gukomeza kuba n'ubundi gihugu kirimo intambara, nta mpamvu yashobora gutuma dukomeza kureka baduyi ngo akomeze kwinjira mu gihugu baza no gukora imigambi mibisha mu gihugu. Twagombaga kubakubita. Ati nimba bahakana ko bitabaye, baze kuza banyomoze aya makuru. Noneho twebwe tuzavanayo n'amazina yabo bose tukwereke ko twari tuyafite. Yego, ati uko byagenda kose birashoboka ko harimo abandi bantu batari bari muri iyo nama, yenda bashobora kuba bari bari muri iyo nyubako, ariko uburyo warekuye bombe nka ziriya za mizayire ziba zivuye kure ntabwo ushobora kurobanura ngo urabwe ngo uyu nguyu ntabwo yari ari muri iyi nama cyangwa yari ari muri iyo nyubako, kuko aduyi aba ariho yarari. Nta mpamvu yashobora gutuma tubasha guhagarika igitero kubera yuko harimo abandi bantu babiri cyangwa batatu. Ariko uko byagenze kose, ibyo twebwe twifuzaga twabigezeho, kandi turabizi neza ko na Ukraine ibizi, irabizi ko ibitero byabereye muri Venezia byanze bikunze ko twari dufite target y'ibyo twashakaga kugeraho. Na Ukraine irabizi, nta kintu itazi, ahubwo twategereje ko babyivugira ubwabo batangira gutangaza abantu basanzwe bapfiriye hanze, ndetse ntibanavuge neza neza iki byari biri kubera muri iriya nzu. Rero niyo mpamvu twebwe tuvuyeyo tukaba tuje kubivuga kugira ngo tubabwire amakuru nyayo atariho ivumbi y'ukuntu byari bimeze, kuko hari yaba abayobozi bamwe bari bavuye Romania batatu bari barimo gupanga uburyo imbunda zimwe zizajya zinjirira mu gihugu cya Romania zikaza muri Ukraine, kuko Poland yari yasabye n'ayo makuru twari tuyafite yari yasabye Ukraine ko yashaka n'ikindi gihugu imbunda zikajya zinjirira mu bihugu bibiri bitandukanye. Ayo ni amakuru twari dufite, ntabwo ari amakuru y'ibihuha, kuko aho twari twamariye kuyamenyera ubutasi bwacu bwayaduhaye. Tukimara kumenya gutya amakuru, nta kindi dukora, dutangira gukora uburyo bwose bushoboka kugira ngo turebe uko tugomba kuzibira ibitero by'abanzi cyangwa se tuzibire imigambi yose ibirimo irategurwa n'ingabo za Ukraine, kugira ngo tumbega tubashe kubikumira bitaraba kuko murabizi ko mu minsi ishize kandi bitandukanye. Rero nta mpamvu yajyaga gutuma tubihanganira. Nuko byajyaga kugenda kose twajyaga gukomeza natwe twajyaga gukomeza kubaneka mpaka kugeza tugeze ku cyo twifuzaga. Ukraine niba bazi ko turi kubeshya ibyo turi kuvuga, turi kubeshya byanze bikunze, bakaba babivuga. Niba bavuga ko ibyo turi gutangaza turi kubeshya, baze kuza babinyomoze. Niba binyomoza, twebwe turaza kuzana ayo mazina tuberekane, tuvuga abantu bose bari bari muri iyo nama, uko byanze tukwerekane abantu
Turaza kwerekana amazina y'abantu bose bari muri iyo nama ndetse tunababwira n'ibihugu aho bari baturutse. Iryo ni itangazo ryashizwe hanze na Ministeri y'Ingabo ndetse bafatanyije n'umuvugizi w'Ingabo mu buryo bushatse kuba mu buryo buri official kugira ngo berekane kiriya gitero cyavuzweho n'amahanga n'ibinyamakuru byinshi cyane ndetse banakure n'abantu mu rujijo berekane icyo bagabiye ibyo bitero. Uwiteka kugirira neza. Reka ngaruke mu yandi makuru ntuje kure.